Reka nkwifuriza muri dukomeje kubana ku Mvano TV tubashimire ko mudukurikira. Aka kanya tuje kugeza uko wakwirinda gupfuka umusatsi no kuzana uruhara. Mbese turarebera hamwe ibintu wakwikorera wifashishije uburyo bwa kamere bwagufasha ko warinda umusatsi wawe gupfukagurika no kugira uruhara. Mu bisanzwe hariho imiti yabugenewe ifasha abantu kuba batagira uruhara gusa ifite izindi ngaruka zirenzeho cyangwa se rimwe na rimwe ukabona nubwo umusatsi utapfutse ariko hari ubwoya bugaragaza ko hari icyo wakoze kugira ngo uruhara rutaza. Hano rero tuje kurebera hamwe uburyo gakondo nk'uko nabibabwiraga. Icya mbere ni massage. Aha bavuga si massage y'umubiri wose ahubwo ni ugukora massage ku mutwe wifashishije amavuta yabugenewe. Hanamwe muri yo wakoresha nakomoka ku kibonobono azwi nka castor oil hamwe n'andi mavuta anyuranye agenewe gukora massage. Ibi kandi massage inagabanya stress ikaba ari imwe mu mpamvu zitera kuzana uruhara cyangwa gupfuka umusatsi. Ikindi wakwifashisha kandi ni igikakarubamba. Kuva na kera ni umuti ukomeye twanagikoze inkuru yihariye. Mu kubikora usiga umushongi w'igikakarubamba mu musatsi ukabikora byibuze rimwe mu minsi ibiri. Ikindi wakwifashisha kandi ni amavuta ya coconut. Aya mavuta aba afite ibinure byinjira mu mizi y'imisatsi nuko bikagabanya kuba yatakaza proteine dore ko ari byo binatera umusatsi gupfuka. Ibyiza rero usiga amavuta mu musatsi ukayarazamo noneho ukaza kuyakuramo bukeye. Uyasiga umeze nk'ukora massage ngo anatuma umusatsi wawe ushashagirana uretse kuba yanatuma ukomera. Ikindi wakwifashisha ni amavuta y'ifi. Aha ntabwo uyasiga mu musatsi ahubwo ni ukurya amafi akungahaye ku binure bya omega 3. Aya mavuta atuma imisatsi ikomera kandi kayaga. Uretse ibyo kandi anongerera ingufu ubudahangarwa. Gusa ntukwiye kurya amafi inshuro zirenze ebyiri mu cyumweru. Hano ni ukuvuga aya mafi akungahaye kuri bya binure. Ikindi wakwifashisha kandi ni umuti w'ibitunguru. Niba wabasha kwihanganira umuhumuro wabyo, ibitunguru nabyo bizwiho kurinda umusatsi gupfuka. Icyo usabwa ni ugusya ibitunguru ugakuramo umutobe. Uwo mutobe usiga mu musatsi ariko usiga mu mutwe ahatereye umusatsi. Ukabirekeraho iminota 15 ubundi ukoga mu mutwe nk'ibisanzwe. Ikindi wakwifashisha kandi ni indimu. Ushobora gukamura indimu ugakuramo umutobe, uwo mutobe ukawusiga mu mizi y'umusatsi ukabimazaho iminota 15 ukabona koga mu mutwe. Ikindi wakwifashisha kandi ni tungurusumu. Kimwe n'ibitunguru, tungurusumu nayo ibikungahaye kuri vitamine n'intungamubiri binyuranye bigirira akamaro umusatsi. Ntuzikoramo umutobe ahubwo urazisya nuko icyo gipfundo ukagitsirima ahari gupfuka imisatsi. Nyuma y'iminota 15 ukaba wakaraba ukabikuraho. Ibindi wakwifashisha kandi ni amagi. Mu gukoresha amagi uri kongerera umusatsi wawe proteine ya keratine. Iyi proteine rero irakomeza cyane umusatsi ku rwego rushimishije. Mu kubikora uvanga igi rimwe n'ikiyiko cy'amavuta ya elayo ukabanza ugakaraba mu mutwe ubundi ugasigamo rwa ruvange ukabirekeraho byibura iminota 10 nyuma ukongera ukiyunyuguza ukareka umusatsi ukomoka. Gusa uburyo bwose kubukoresha buri munsi si byo byiza. Ushobora kujya ubikora usimbukamo umunsi umwe gutyo gutyo. Mu gihe kandi ubona hari uburyo butagukundiye ko washaka kububunganira nabyo ni ingenzi cyane. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV. Iyo turi kurebera hamwe ibintu gakondo wakwikorera kugira ngo bigufashe kwirinda gupfuka umusatsi no kugira uruhara imburagihe. Tubifuje rero kubaho uko mubyifuza ariko munishimira uko Imana yabaremye. Mbese iyo ubona uruhara rwaje si ngombwa ngo urare udasinziriye kugira ngo rukuveho, ahubwo no kurwakira ntacyo bitwaye uretse ko hari n'inzira zinyuranye abahanga bagaragaza nyine zatuma rutaza byihuse. Niba utarakora subscribe kandi kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Iyi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugereho ku gihe. Turabashimiye.